Iyo uvuze Albert Einstein, bivuze ko uvuze umushakashatsi udasanzwe wigeze kuba mu mateka y'isi. Uyu rumwe mushakashatsi babayeho ndetse yandika amateka akomeye cyane kariho ndetse dukesha ibintu byinshi byabaye kuri iyi si, harimo byinshi mubona cyane cyane nk'imirasire bakurikije formule y'abita photoelectric effect. Uyu munsi akaba ari nayo formule ikomeye cyane yaje guhimbwa n'uyu mugabo. Uyu munsi akaba agiye kugezaho uyu mugabo ni muntu ki ndetse yaje kumenyekana gutya kuri uru rwego rungana gutya bigenze bite Albert Einstein. Mwe tujye kuganira no muri aka kanya nanjye uburyo bwafasha ukora subscribe dukomeza nkugeza utuntu twubwenge twongera imitsi yo kuba twa buri munsi. Nitwo tunumba nta kugenibwa buri munsi udakwiye gucika kandi uzajyibona buri munsi. Buri munsi buri gukurikirana ibintu byacu. Uyu ni umugabo avutse mu kwezi kwa gatatu ku itariki 14 1979 avukira mu Budage. Ubwana bwe yatinze kuvuga, ababyeyi be bari bahangayitse cyane bitewe n'uburyo umwana wabo yatinze kuvuga. Byari bitarukanye n'abandi bantu ukuntu abantu bakura vuba bagahita banatangira kuvuga ariko yo gutinda kuvuga nibyo byamubayeho. Ariko nyuma y'ijoro rimwe nibwo bari kwifungura na se, nibwo umwana yaje noneho kuvuga avuga ko isupu bari bari kurya noneho yari ishyushye. Ababyeyi bamubajije impamvu muri iki gihe cyose cyari gishyushye umwana atavuga, yarabasubije arababwira ko ndetse iki gihe ibintu byose byari bimeze neza kugeza igihe uyu munsi. Einstein ku myaka 5 ye nibwo yaje kurwara isaza kumuhereza idira cyangwa se kampasi. Kampasi kaba ariyo yasa nk'ayamufunguriye amarembo. Dira cya kampasi yaje gusa nk'ayamufungura amarembo yo mu bijyanye no gukunda siyansi. Uko umwana akundaga iyo kampasi akibaza n'uburyo kikoze bituma ndetse isa nk'imufungura amarembo akibaza ukuntu ikoze. Ku myaka 17 nibwo yaje kujya mu kigo kimwe cyigishaga imibare na siyansi ariko agatsindwa amateka ndetse na geografi. Einstein yaje kumara imyaka 10 ubuzima bwe bwose ataruhuka ari mu bushakashatsi kugeza umwaka w'1915 aho yaje gushyira sibwe muri formule ze zamenyekanye nka MC square. Ndetse muri iki gihe cyose nibwo yaje no kwakira igihembo cya Prix Nobel cy'ibikorwa byiza yakoze ndetse ashimirwa ndetse no kuba yarakoze imwe muri forubiri ikomeye cyane yitwa photoelectric effect yaje kugenderwaho ndetse hakorwa imirasire y'izuba yingiye mu itanga urumuri. Einstein yakundaga imiziki cyane akavuga ko iyo ataza kuba yarabaye umushakashatsi mu bijyanye na siyansi yari buze kuba umunyamuziki. Einstein yamaze imyaka 30 yari kuri ubwo bushakashatsi ashaka kugira ngo azamenye buri kimwe cyose, uretse ko kugeza apfuye atigeze byose bigeraho icyarimwe, yapfuye akiri kubikoraho. Ndetse n'igihe yapfaga umunansi nibwo umugabo yigeze kuvuga ndetse amagambo yari ari kuvuga akaba ari amagambo amwe yavuze ndetse umunansi wari uri iruhande rwe akaba atarabashije kuyumva kuko uyu mugabo yavuze mu rurimi rw'Ikidage ku buryo iyo munansi atabashije kuba yakibuka amagambo uyu mugabo yarabavuze. Umuforomokazi wari umuriho ntiyigeze abasha kubimenya. Albert Einstein yaje gupfira ndetse mu bitaro muri Princeton, New Jersey mu kwa kane 1955 ku itariki 18. Birashoboka ko Albert Einstein yari bubeho igihe kinini kuko yari amaze kugira ikibazo cye cy'amaraso, yari udutsi tw'amaraso twari ducitse mu 1955. Abadogiteri bamubwira ko byibuze bashobora kuba bamukorera operasiyo bakaba bakiza ubuzima bwe, ariko Einstein kuri inshuro yarabyanze avuga ko ntacyo byaba bimaze gukomeza gusunikiriza ku buzima abantu bari gushakashakaho ko ibyo yakoze yabikoze bamurika akaruhuka mu mahoro. Ese ubwonko bwa Einstein bwaje kujya he? Byaje kugenda gute? Nimucikwe na video ikurikiraho yari kuri magneti rwagira ndaje mbabwira ubu bwonko bwe ahantu bwagendetse n'icyo babumashije nyuma yo gupfa kwe.